Nshuti bavandimwe duhuriye ku rubuga rwa Wellington Academia, amahoro, urukundo n'imigisha by'Imana bibane namwe, kandi imigisha Uhoraho atanga ndayibasabiye ngo ibane namwe. Tugeze rero ku mugani wa Nzikurinda na Nzikwiba. Habayeho abagabo babiri, umwe akamenya kwiba, undi akamenya kurinda. Umunsi umwe banywa inzoga baza guhiga. Nzikwiba ati: "Ufite inka yawe Gitare, nzayikwiba kandi tuzayisangira." Undi ati: "Njyewe Nzikurinda, ntabwo tuzayisangira." Nzikwiba aza nimugoroba batabizi, maze yicarira mu mfuruka. Nzikurinda abwira umugore we ati: "Intebe nicare hano mu muryango, Nzikwiba atantwarira inka." Umugore amaze guhisha ahereza umugabo amazi yo gukaraba, aramugaburira, amuha n'inzoga mu gacuma. Nzikurinda amaze gukaraba, Nzikwiba nawe arakaraba, barasangira ariko atabizi. Igihe nibyo mu mwijima wawe rero, Nzikurinda ntiyamenya ko asangira na Nzikwiba. Babimaze, umugore yongera umugabo we ariko atangara ati: "Ko umugabo wanjye ataryaga gutya, yabaye iki?" Nzikwiba abonye ko atagishoboye kwiba Gitare arataha. Bukeye aragaruka, biba kwa kundi, abigira gatatu, ariko ku bwa gatatu nibwo byose biranga neza neza. Nuko Nzikwiba rero niko kongera arataha. Ku munsi wa kane noneho Nzikwiba nanone yiyicarira mu mfuruka, umugore ajya kwiryamira. Nzikurinda nawe yicara mu muryango, ariko nk'uko yari amaze gatatu ataryama, ibitotsi biramutwara. Nzikwiba yumvishe umugore atangiye kugona, aromboka ajya ku buriri, atwara inkanda ye arayitwikira, maze araza mu muryango, yigana ijwi ry'umugore wa Nzikurinda ati: "Gire ku buriri, nanjye ndaba ndahangaha, cya gikenye kitadutwara inka." Nzikurinda rero agira ngo ni umugore we kuko ubivuze. Akigera ku buriri arasinzira. Nzikwiba yicaza ya nkanda ku ntebe, inka ayikubita inkoni arayisohokana, ayigejeje iwe ayikubita intorezo arayibaga. Nzikurinda amaze gukanguka ajya kurora, ageze mu muryango akorakora inkanda agira ngo ni umugore we, aramuhamagara ati: "Wa mugore we, si we wambwiye ngo nimbe ngiye ku buriri, ngo nawe urabura aha ngaha?" Umugore yitabira ku buriri, nawe ubwo yari amusize ku buriri atabizi. Undi ati: "Reka da." Ati: "Nakubikubwiriye hehe?" Nzikurinda ati: "Cya cyago Nzikwiba cyayitwaye." Mu gitondo rero Nzikwiba ashyira inyama mu nkangara n'inzoga mu gicuma, abihereza umukobwa we, aramubwira ati: "Cyo ngaho genda, nugera kwa Nzikurinda ubaramutse, hanyuma ugende utambuke utereke aka gaseke, iyi nkangara mu nzu, maze uhere ko wiyizire." Umwana aragenda no kwa Nzikurinda ati: "Mwaramutse." Bati: "Nta mpanuka, ntacyo, ntayo badutwariye inka yacu." Umukobwa atereka inkangara mu nzu aritahira. Nzikurinda rero ngo bujye bumaze gucya neza ajya gushaka inka ye, ahera kwa Nzikwiba ati: "Mwaramutseho." Bati: "Yego." Ati: "Ese muzi ko badutwaye, mwamenye ko bantwaye ya nka yanjye?" Nzikwiba ati: "Gira hino umbarire uko bayitwaye." Amuhereza intebe aricara, amuha inzoga mu gicuma, abwira umugore ngo nashyushye basamure bajye gushaka iyo nka yibwe. Babaha amazi barakaraba, bararya. Barangije Nzikwiba ati: "Ese izi nyama uriye wamenye ko ari iza Gitare yawe dusangiye? Nari nanakubwiye ko nzayitwara kandi tukazayisangira." Nzikurinda arumirwa. Nuko Nzikwiba na Nzikurinda baranywana, baratura, baratuza. Nuko Nzikwiba yigisha Nzikurinda kwiba. Nzikurinda abwira Nzikwiba ati: "Uranyigishe kwiba rero." Nzikwiba ati: "Uraze nzabikwigisha, ariko nzajya ntwara umusaya." Baragenda biba ikimasa, barakibaga, barakirya. Nzikurinda akura umusaya awuha Nzikwiba, kuko nyine ariwe wari waramwigishije uwo mwuga, ni nko kumushimira, ni nk'uko nyine mwaba mufatanye hari ikintu runaka mwahurijeho, ariko bitewe n'uwakibonye mbere akavuga ati: "Ngewe mumpe iki ngiki nk'umuntu wahabagejeje mbere, hanyuma ibindi tubone kugabana turinganize." Nabo niko babigenje, ikimasa barakigabanya barakiringaniza, ariko baza kwibuka ko umusaya bari barabwiye ko azajya awutwara nk'umuntu wamwinjije mu mwuga. Bukeye bajya kwiba mu rugo bari bahishijemo inzoga y'ubuki. Nzikwiba yurira inzu, yurira afite intara, naho Nzikurinda ajya ku rusenge n'umuheha muremure, aratobora ahereza Nzikwiba baranywa, maze guhaga barabyina bati: "Zahiye, zahiye." Undi ati: "Zahiye." Bene urugo babumvishe baratabaza, batabaje bati: "Twibye, twibye, twibwe." Bageze hanze Nzikwiba ajugunya intara biruka. Bayigana bagira ngo ni umujura ubacitse. Intara iherera mu mfuruka y'epfo, bayihurizamo amacumu n'ibibando. Nzikwiba na Nzikurinda biba ibyo bari bashoboye byose n'inzoga, barikorera baragenda. Hashize iminsi 3 barongera bajya kwiba ikimasa. Nanone Nzikwiba akukana umusaya wacyo nk'uko bari barabisezeranye. Bakomeza kwiba, bigeze igihe Nzikurinda aho aza anamubwira ati: "Rero Nzikwiba," ati, "maze kumenya kwiba, sinzongera kugukurira umusaya." Nzikwiba ati: "Koko munywanyi wanjye, umaze kumenya kwiba?" Ataha ngaho dawe, birabureke. Bukeye bajya kwiba mu rugo bari bahishijemo inzoga. Nanone baterura ikibindi baragitereka mu kirambi, baranywa maze barabyina ngo zahiye, zahiye. Bene urugo baraza baje kureba abo bantu bari kubyina. Nzikwiba yashinze ikirenge hanze, bayirukanse. Nzikurinda bamuta muri yombi, baramuboha, baramukubita biracika. Mu gitondo Nzikwiba aba yahageze ati: "Mwaramutse aba hano?" Urumva ko bibaga n'ubundi ahantu hafi aho bari basanzwe baziranye. Bati: "Nta kuramuka n'abajura." Bati: "Ariko se byagenze gute rwose?" Nuko baramubwira ati: "Twafashe umwe muri abo nubwo undi yaducitse, dore nguriya twamuboshye, jya kumureba." Ahageze Nzikwiba amukubita urushyi, akubita urushyi, ngo Nzikurinda akubise urushyi, amwongeza n'urundi, atereka nkuweho wagapfawe. Nawe ntibamenye ko ari ikindi gisambo kigenzi cye. Naho ubwo aramuboha, amubohora avuga ngo ntibazi kuboha. Arangije arigendera. Nzikurinda nawe arasesera mu rugo arabacika, bahurira mu rugo kwa Nzikwiba. Bagiye kureba basanga cya gisambo cyagiye kera cyo, ntabwo bari bakizi nyine ku buryo bakimenya. Nzikwiba ati: "Ntubonye ukuntu ngukijije?" Nzikurinda ati: "Ni koko mu mwanya wanjye, nzajya ngukurira umusaya." Barongera bajya kwiba ikimasa, Nzikurinda amukurira umusaya. Bukeye bajya kwiba ibishyimbo by'inkorere mu murima ahantu byari biri nyine ku manywa. Bari bajyanye ikirago kinini babihambiramo. Ababonye bose bavuza induru bati: "Yemwe, yemwe, ibishyimbo byo kwa Rwasangabo byashize, bya bisambo byabimaze bibihambira." Nuko baratangatanga, babategera mu nzira, barabahagarika bati: "Nimuture mwa bisambo mwe." Nzikwiba na Nzikurinda baranga. Umusore umwe aranyaruka mukubita umwe urushyi, akubita bya bisambo, arongera bongera urundi. Nzikwiba ati: "Muradukubise kandi twikoreye." Abandi bati: "Nimuture." Batese duture ibintu by'umwami? Barabakubita, bageze babacinya hasi. Bagiye guhambura basanga ibishyimbo byahindutse umwana w'uruhinja wapfuye, barumira. Nzikwiba ati: "Ngaho rero nababwiye ko twikoreye ubwami bw'umwami, ngaho nimubitegeke cyangwa tubajyane ibwami." Babaha inyana ebyiri bati: "Nuko izo ni indishyi z'uko mwakuzwe." Bati: "Nimuze tujye ibwami, turabyanze." Babongeza izindi nk'ebyiri, ubwo ntizibaye enye. Bati: "Izo ni uko twabaturishije." Bati: "Hoya, turanze, nimuze tugende." Baraboneza n'ibwami. Bageze ibwami batura ikirago. Nzikwiba akoma yombi ati: "Gahorana Imana Nyiringoma kandi Nyagasani, twari twikoreye ubwami bw'umwami, duhura na Rwasangabo n'abantu be, baraduturisha, tubanza kwanga baradukubita. None Nyagasani, wabatubariza icyatumye bahungabanya ubwami bw'umwami?" Umwami ati: "Nimuhambure ndore." Barahambura basangamo akana k'agahinja. Umwami arababwira ati: "Icyatumye mutinyuka guhungabanya ubwami bw'umwami ni iki?" Bati: "Ni wowe wadutegeka icyo twakora, Nyagasani." Ati: "Icyo ngaho ni ukubohwa kandi mugatanga n'inka enye." Barababoha, batanga na za nka uko ari enye, zisanga za zindi enye bari babahaye mbere, zose ziba inka 8. Nzikwiba na Nzikurinda barongora inka zabo uko ari 8. Bageze imuhira na rwa ruhinja ruhinduka ibishyimbo, barabihura. Inka nazo barazigabana, umwe ajyana enye, undi ajyana enye. Nzikwiba abwira Nzikurinda ati: "Mwanya wanjye, sinakubwiye nti inka yawe nzayitwara kandi tuzayisangire? Sinjye wahera, hahera umugani." Isomo twakura muri uyu mugani, isomo rya mbere ni uko amaco y'inda aratangaje. Burya amaco y'inda, ubwenge umuntu yishakashakamo kugira ngo abashe kwitunga, kugira ngo abashe guhaza igifu cye, aratangaje. Nta muntu habaho adashakira. Ariko nubwo ya maco y'inda atangaje, tugomba kumenya yuko igihe inda yasumbye indagu, igihe ibijya mu gifu wabisumbishije umutimanama wawe, bati nzarya. Uburyo bwose nzabibonamo ntacyo bumbwiye, icy'ingenzi ni uko ndya. Ntumenye ngo umutimanama wawe urakuyobora ku ki, urambwira iki, nkora iki, ngenze he, nshishe hehe, kugira ngo mbashe kubona icyantunga kandi mu mahoro na bagenzi banjye. Ukita ku maco y'inda gusa, uzandavura. Zibukira rero kuyoborwa n'inda, reka indagu isumbe inda. Iyo bavuze indagu ngo isumbe inda, ntusumbishe inda indagu, bashobora kuvuga ngo reka umutimanama wawe abe ari wo ukuyobora. Inama ya kabiri twakura muri uyu mugani ni uko ingeso mbi dukwiye kuzima amayira. Ingeso mbi, uruhurirane rw'ingeso mbi, uruhurirane rwo kubeshya, uruhurirane rwo kwiba, uruhurirane rwo kwica, uruhurirane rw'amakuba n'ibyago dutezwa cyangwa duteza n'abandi, dukwiye kubihagarika, noneho tugaharanira icyatuma twese dutungwa n'amaboko yacu, tukazibukira ingeso mbi aho ziva zikagera. Nk'uko mwabyumvishe rero muri uyu mugani wa Nzikurinda na Nzikwiba, mwumvishe ibintu by'abandi byahatikiriye bitagira uko bingana, n'aya maco y'inda yabo n'amayeri yabo yose bagiye bakoresha. Ariko ndababwira yuko umuntu wese ushyira umutima we ku murimo, agakora iyo bwabaga, akishakamo imbaraga, ntacyo atageraho. Inama ya gatatu twakuramo ni iy'ubushuti nyabushuti. Aba bagabo Nzikurinda na Nzikwiba bagize ubushuti mu mafuti yabo bari barimo, ariko kuko bagirana ubucuti ntibashwana. Ni bangahe muri twebwe bajya bihuza bakagira akantu runaka bageraho bakora bahuriyeho, ariko nyuma y'igihe runaka ugasanga barashwanye? Ariko abamwishe ko babaye inshuti mu cyerekezo bari barimo. Mbwiye namwe ngo ndani ndakubwira, mu cyerekezo uherereyemo n'abo mufatanije, ntihazagere haba intandaro yatuma mushwana kuko ari wowe biturutseho, ahubwo jya uhora uba uri umunyu wo kubiryoshya, uhora uri ububane bwo kubihumuza, uhora uri ubufashi bwo gutuma bifatana, umubano wanyu urangwe n'ubucuti nyabucuti koko. Ibyo tumaze kumva rero byose byanditswe na Musenyeri Aloys Bigirumwami, bisohoka mu mwaka w'1971 ku Nyundo, mukaba mwabigezwagaho nanjye Biganza Bizira Ubwiko, Indashyikirwa Rwema rwa Rukeratabara, Inkotanyi y'Iminega rwa Gitinya, Mbonezamakuza rwa Bishema, Muganje w'Indeka ya Nyirimigabo, Inyundo inyonga abahinzi, Ishema ry'u Rwanda rwabize inkwaya rwabiza bigwi, n'igihe biheko by'abatabazi. Mwibuke gukora subscribe, nyabuna nyabuna. Naho ubutaha, ciao ciao.